hari abantu badukuye mu mugongo ibyacu twari dufite ariko uyu munsi Yesu narimvuze ngo hari ibyawe bakwamuye abandi baraguhekura ariko ibyo baguhekuye Imana igiye kugira gute ayiga iyo umuntu abirimo neza yagenda biramubera yego iyo umuntu abirimo neza yagenda biramubera hari ababona ugenda baturiya ntiyatabarwa hana yaresa umwana bukeye baramujyana hasize amezi icyenda wundi aramuheka agasingiza musimbiza ati manura karama samura kubona bitambereye we niza kugutabara ntabwo izanyura mu miryango niza kugutabara ntabwo izabaza abanzi bawe niza kudutabara ntabwo izabaza abanzi bacu niza kugutabara ntabwo izaca mu muryango Imana iramanutse ibidi ayiga iramanutse ibidi yego iramanutse ibidi ariko data ari kumbwira ngo nkubwire ngo hari ikigeragezo wari umaranye igihe kirekire ariko Imana ikigu haleluya ndi kumva mwuka ari kunyongorera ngo nimubwire ngo izatugirira neza Imana izatugirira neza ayego izatugirira neza byusa biteka uti tuje tugumana ma umukobwa ukomere mugenzi komere byusa biteka uti tuje tugumana ma yo mubyeyi ukomere nawe mu komera byusa biteka uti tuje tugumana ma aye yewe mugabura ha musore komera sabiteka uti tuje tugumana mana yanjye amen mugenzi komera ngo jya usabiteka uti tujye tugumana mana yanjye haleluya sema cyane haleluya aravuze ngo ume kukwegera ni ukuvuga ngo ubwire umuntu nakumve nuko aba atakwegereye bwira umuntu ukwegereye saba Imana iguhe kuyegera nimara kuyegera urabasha kuyibwira ikiri kukubabaza urabasha kuyibwira ikiri gutumurira mugenzi komera haleluya komera shikama yisabe kuyegera nuyegera urabasha kuyiririra kumve haleluya kambabwire iyo umuntu mutari kumwe ubasha kuriruka buri umuntu uguhoza ariko iyo muri kumwe urarira umuntu akaguhoza haleluya saba Imana uyegere Eliya ngo bigeze kumuzanira umwana wapfuye umukecuru ngo yaramuzaniye umwana wapfuye ngo amaze kumuzana ngo Eliya abona ko hasi atavugana n'Imana ajya kwegera Imana mu cyumba cyo hejuru haleluya icyo usabwa ni ukwegera Imana ibindi Imana izabikora Imana izabikora none umuririmbyi aravuze ngo ume kukwegera agize icyifuzo aravuga ngo ma kukwegera Yesu aravuze ngo ma kukwegera tujye tugumana mu bibazo tugumane kubera ko nakwegereye mu bigeragezo tugumane kubera ko nagize gute nakwegereye erega iyo umuntu umwegereye unakomeretse arakomora saba Imana kukuyegera iyo umuntu mwegeranye barakuvuga yarangiza akakubwira ngo humura ibyo byose bizashira
kubera kuba wayigize gute wayegereye mureka twegera imana haleluya mureka twegera imana mu burwayi twegera imana mu bibazo twegera imana mu bigeragezo twegera imana muririmbye aravuze ngo ndumva cyaka kukubwira byose kuko mwami nizeye kunyumva uzamenya ko ikumva ryari umunsi uzaba wayegereye ngo abigishwa ngo Yesu yaragiye kugenda ngo arangije arababwira ngo ntago mbasize nk'imfubyi bagiye kubona babona Yesu ari kwizamukira ngo bagire icyifuzo cyo kumureba haleluya ngo arababwira ngo ntago mbasize nk'imfubyi nzaboherereza umufasha ngo nzaboherereza umufasha ari we mwuka wera uzajya ubamenyesha izenda kuba haleluya ngo bamenya yuko ako kanya Yesu agiye ngo bigire inama yo kujya mu cyumba cyo hejuru mujye mukunda gusengera mu cyumba cyo hejuru icyumba cyo hejuru hagera ubabaye Imana ikaguhoza icyumba cyo hejuru hagera urwaye Imana ikagukiza icyumba cyo haleluya icyumba cyo hejuru ngo bigire inama yo kujya hejuru ngo bajya gusengera mu cyumba cyo hejuru maze bose bahuza imitima bamaze guhuza imitima ngo Yesu arabamanukira kubera ko bari begeranye nawe sema haleluya haleluya imana ishimwe cyane imana iduhe kuyegera imana iduhe kuyegera tumere nka Yakobo turota ibyo mu ijuru haleluya tujye tugumana nayo tugiye gusoma ijambo riri mu itangiriro turasanga mu itangiriro ibice 22 turahera ku muronko wa mbere tugeze ku muronko wa 8 itangiriro ibice 22 muronko wa mbere turahera ku muronko wa mbere tugeze ku muronko wa 8 haleluya mwihangane uyu munsi ngiye kubwiriza nabaye umubyeyi ari cyo umuntu akora hasa akakwibutsa ibuye haleluya yakoze hasa nyibutsa ibuye haguruka nshyire ku mwenda haleluya haleluya Amen. Amen. Sema cyane haleluya. Ongera cyane haleluya. Hari abantu badukuye mu mugongo ibyacu twari dufite ariko uyu munsi Yesu arabivamo. Narimvuze ngo hari ibyawe bakwamuye abandi baraguhekura ariko ibyo baguhekuye Imana igiye kugira gute? Babana bagatuma tugira umugisha babana bagatuma turya ariko abo bana barabatwaye ariko uyu munsi Imana ishimwe haleluya amen sema haleluya amen ongera cyane haleluya iyo umuntu abirimo neza yagenda biramubera biramubera ayiga umukobwa birimo neza yagenda biramubera yego umusaruro birimo neza yagenda biramubera ayiga umubyeyi birimo neza yaheka biramubera biramubera
biramubera Samuro kubona bitambereye we Hallelujah Sema cyane Hallelujah Harababona ugenda baturiya ntiyatabarwa Hana yaresa umwana bukeye baramujyana Hasize amezi icyenda undi aramuheka Agashingiza musimbiza ati Imana urakarama Imana nirobanura ngo yibagirwe imirimo Uko waba uri kose we iragusubiza Barutishe kwihorera barutishe guceceka Niza kugutabara ntabwo izanyura mu miryango Niza kugutabara ntabwo izabaza abanzi bawe Haleluya Niza kugutabara ntabwo izabaza iki nta nubwo izaca mu miryango subiza amaso inyuma imana ibajije umuryango wawe ngo nugutabare yawe ubyeme niza kudutabara ntabwo izabaza abanzi bacu niza kugutabara ntabwo izaca mu muryango nari mvuze ngo hari ibyacu batujyanye ariko imana igiye kubigaruza haleluya hari ukuntu wahekaga umwana wamara kugenda kubera uberewe umuntu ati akira bitanu kubera kwetsa umwana haleluya ariko ibyaturishaga barabitwaye imana igiye kubigarura haleluya reka dusome mudusomere twumve ukuntu ijambo ritubwiye ubwo itangiriro 22 itangiriro 22 katugereyo dusome mu izina rya Yesu amen guhera ku murongo wa mbere ya murongo wa mbere atubwira ngo hanyuma y'ibyo imana igerageza Aburahamu manza usome umutwe w'amagambo imana igerageza Aburahamu imuteka kuyitambira Isaka imana igerageza Aburahamu imutegeka gutamba nde Isaka Aburahamu Isaka niwe mwana wenyine yaragize gute hari ibyawe batwaye kandi ibyo byawe batwaye nibyo byari bigufitiye umumaro amen hari ibyawe batwaye ibyo batwaye nibyo byakugiriraga umumaro nibyo byatumaga umuntu akureba akaguhereza nibyo byatumaga ucuruza ukunguka haleluya ibyo batwaye badutwaye ikintu cy'umumaro we iyo umuntu agutwaye umugabo agutwaye ikintu cy'umuge aba agutwaye ikintu cy'umumaro ariko ibyacu batwaye tayari bagiye kugira gute kubigarura murongo wa mbere ngo hanyuma y'ibyo imana igerageza Aburahamu hanyuma y'ibyo ukugira ngo ikugerageze iramuhamagara ete Aburahamu iramuhamagara ihamagara Aline nawe iraguhamagara Haleluya yaraduhamagaye yaraduhamagaye areta batikarame urita butikarame yamamagaye umunsi none nitabye nawe yaguhamagaye wagize gute iramubwira iti jyana umwana wawe iramubwira iti jyana umwana wawe umwana wawe ce nagukunda haleluya we twatanze ibyacu by'ikinege ntabyo twatanze ibyacu barabijanye ntabyo wajanye haleluya kankubwire uyu mwana ni we wenyine uyu mugabo yagiraga ikigeretse kuri ibyo ni uko we n'umugabo ubwo babanaga ari batatu mu rugo ariko kubera ko uyu mwana bamutwaye bari basigaranye abantu babiri bangahe ubwo se mbabarira umbwize ukuri ukimara kumenya ko umugore wawe yatanze umwana wawe wenyine w'imfura mwari mufite mwakongera mukavugana hari abadushwanishije n'abantu bacu kubera ibyacu batwaye ariko babigarure ntibabigarure babigarure baradushwanishije kubera ko icyaduhuzaga bari bagitwaye sema haleluya amena komeza twiyumvire ujya mu gihugu cy'i Moriya ujya mu gihugu cy'i Moriya umutambire yo ku musozi ndibukubwire
hari ibyacu bajanye babizamuye umusozi ariko uyu munsi haleluya ongera cyane haleluya nakunze ijambo rivuga ngo kuko umwami imana azantabara haleluya haravuga ngo kuko umwami imana azantabara nicyo gituma namwara nicyo gituma ibi bintu babijyanye ngakomeza kwitwara inde bari bazi ko tugiye gupfa ariko kubera ko ibintu byacu babijyanye kubera ko bari bazi ko bakuroze inyatsi kubera ko bari bazi ko icyawe bakijyanye bari bazi ko ugiye gukorwa n'isoni barajya he ku ijuru ritabaye bose babi bose babireba tuzashima imana bose babireba utabawe bareba ugiye aleluya amena bari bazi ko ugiye gukorwa n'isoni bari bazi ko ideni rirakwica ariko barajya he mbwira mugenzi wawe ngo bagiye guhunga soma twumve ukuntu ijambo ritubwiye abe igitambo cyoswa abe igitambo cyoswa hari ibyawe batanze igitambo haleluya birashoboka ko batwaye ubuzima bwawe ngo ntabwo uzaheka ubu sinago mpetse imana igiye kutugarurira ibyacu bagize gute haleluya imana igiye kutugarurira ibyacu banyaze haleluya amena komeza twumve aburahamu azinduka kare kare aburahamu azinduka kare ashyira amatandikwa ku ndogobe ashyira amatandikwa ku ndogobe ajyana n'abagaragu be babiri ajyana hari abari guherekeza abacu baje kuturoga aleluya hari abari kubigiramo uruhare bakabatera inkunga yo kubaherekeza saa cyenda za nijoro ariko natwe tugiye guhamagara imana birarambwe ngo izabiringaniza ibimeze nk'imisozi izabiri haravuga ngo humura yesu wawe azagira gute hari ibyo imana ije kuringaniza ku buzima bwawe umwana we ajyana n'abagaragu na isa ku mwana we yasa ingwi zo kosa igitambo yasa inkwi zo kotsa iki ikigeretse kuri ibyo ni uko bari kumara kukuroga bakagutongera ikigeretse kuri ibyo ni uko bari kukuvuma bakagutongera haleluya ongera cyane haleluya amena ongera cyane haleluya iramanutse ibidihe ibyo bikuroga iramanutse ibidihe imana iramanutse ibidihe ayigira amanutse ibidi yego iramanutse ibidi yego iramanutse ibidi imana iramanutse ibidi abo bakugamba ni iramanutse ibadihe ayigira amanutse ibidi nta muntu wese ugira iyerekwa ry'ibintu igiye kugira ngo atere haleluya hari ibyatubujije urushako hari ibyatumye tubura amahoro mu rugo iwacu ariko hari ibyo imana ije kudiha haleluya haleluya sema haleluya ni kumva imana hari ibyo ije gukora iki kudiha haleluya ongera cyane haleluya hari umusozi waje ukubera intambiko uwo musozi uguhagarika ahantu hamwe imana ije kuwurutura haleluya mbere yawe mana niho mbonera amahoro izari imisozi ubihindura amataba hagubwa neza nka guhimbaza mu cyiza mbere yawe mana niho imbere yawe niho mbonera izari imisozi izari imisozi ubihindura nka gubwa neza nka guhimbaza mu cyiza mbere yawe amahoro haleluya imbere y'imana niho tubonera iki komeza twumve reka dukomeze
ngo yasa engwe zo kwasa igitambo yasa inkwi zo kwasa igitambo arahaguruka ajya ahantu imana yamubwiye arahaguruka ajya ahantu imana yamubwiye Kumusi wa gatatu Musi wa gatatu Aburahamu arambura amaso Aburahamu arambura amaso Yitegereza aho hantu hari kure Yikomereza aho hantu nubwo hari kure Komeza usenge nubwo uri kubona atari gusubizwa ariko komeza ugiye gute Nubwo ari mu misozi nubwo uri kujya gusenga bakaguca intege wava gusenga bakakubesera ariko ndagira ngo ukomeze ugire gute Aburahamu abwira abagaragu be ati Aburahamu abwira abagaragu be ati musigare hano musigare hano Indogobe Indogobe Ana n'indogobe Musigarane n'indogobe Jana yo muhungu tujya hirya hariya Uwo muhungu bavugaga ninde Isaka Ninde bavugaga we Ni Isaka Ravuga ngo musigaraho n'indogobe Njewe n'uwo muhungu Haleluya Umuririmbyi ukuntu yavuze yaravuze ngo muze mwenyine twihererane Yagiye kwihererana n'Imana Muri iyi minsi hererane nande Yarajya yihererana n'Imana aravuga ngo mwebwe musigare haleluya araba tugiye gusiga araba giye gusigara haleluya haraba twasize haleluya byabaye ngombwa ko tubasiga kugira ngo tuze tuvugana n'Imana komeza ku Tujya hirya hariya dusenge tubagarukeho Tujya hirya hariya ihererane n'Imana wihererane nayo mujye kuvugana muhana amasezerano haleluya Amen Komeza twumve Aburahamu yenda zangwe Aburahamu yenda zangwe Kwasa igitambo Kwasa igitambo Azikorera Isa ku muhungu we Azikorera Isa ku muhungu we Ajyana no muriro no musho Ajyana no muriro no musho Bombe barajyana Isa akamagara se ati Isa akamagara se ati Aburahamu ati data Ati data Aramwitaba ati Ati aramwitaba Ndakwitaba mwana wanje Ndakwitabye mwana wanje Aramubaza ati dore umuriro Uyu munsi Imana itwitabe ntitwitabe Oya Imana itwitabe ntitwitabe Magara Yesu azarebe Ibyo bikuriza amagara Yesu azarebe Magara Yesu azarebe Yego amagara Yesu azarebe Magara Yesu azarebe Ayiga amagara Yesu azarebe Amagara Yesu azarebe Amagara Yesu azarebe Ayiga amagara Yesu azarebe Amagara Yesu azarebe Yego azana inkoni mwereke ibindi sha Inkoni ngwareke Yego fata inkoni mwereke ibindi sha Ayiga fata inkoni mwereke ibindi sha Yego inkoni wakubise ku rota Inkoni ngwareke Ayiga fata inkoni mwereke ibindi Ayiga fata inkoni mwereke ibindi sha Haleluya. Amen. Sema cyane haleluya. Amen. Ongera cyane haleluya. Amen. Aburahamu yendi ngo yendi hwi afata n'umusho ngo arazamukana n'umwana wa Isaka ngo barazamuka ngo Isaka aramuhamagara aravuga ngo papa Imana itwitabe haleluya. Amen. Ongera cyane haleluya. Amen. Imana nimara kukwitabira menya amarira uri kurira. Imana nikwitabira menya ikibazo ufite. Haleluya. Komeza twumve Imana. Aramubwira ati dore umuriro n'ingwe ngibi. Dore umuriro n'ingwe ngibi. Ariko umwana w'intama uri he? Ariko umwana w'intama uri he? W'igitambo cyo konswa. W'igitambo cyo konswa. Aburahamu aramubaza ati Aburahamu aramubaza aramusubiza ati aramusubiza ati mwana wanje mwana wanje Imana irebye bonere umwana w'intama w'igitambo Imana iribwishakira iki uyu munsi kwa kane Imana ishaka iki oya Imana ishaka iki n'abantu bifuza igitambo batare haleluya Kuru gogo awi
ngo ntabwo baziga ngo basoze amashuri kubera iki haleluya sema haleluya ngo ntabwo tuzakoresha ubukobwa nk'abandi kubera iki tutabukoresha we kubera iki haleluya nzikuntu muri njye avuze Esther akimara gushakana n'umwami undi mukobwa yahise agira icyifuzo ayimba ati Esther yarameze nkanjye kandi wabo hari nk'iwacu Esther abo umugore w'umwami hahita izatugirira neza Imana izatugirira neza yego uzatugirira neza yego uzandemera ikimana we uzandemera ikibembe yego uzandemera ikimana we yego uzandemera ikimana we yego uzandemera ikimana we yego uzandemera ikibembe yego uzandemera ikibembe uzandemere ikibemeza mu muryango iwacu uzandemere ikibemeza aho dutuye uzandemere ikibemeza yego mwami uzandemere ikibemeza aleluya akayira yaciyemo iri gutabara Esiteri ntabwo kari kasiba ntabwo kasibye karacagize gute hari akayira yaciyemo itabara Esiteri akayira yaciyemo itanga abandi kabaha urubyaro ntabwo ako kayira kari ka aleluya kera nigeze kujya kubwiriza ahantu aleluya ngiye kubwiriza ahantu umva agasuzugo ka dayimoni ngiye kubwiriza ahantu nari nambaye kadashi z'undi muntu buriya nkunda kadashi amen aleluya noneho ngiye kubwiriza ahantu umuntu yari yanije kadashi ariko ngira icyifuzo ndamubwira ntuzanamperekeze aleluya mukwimperekeza aleluya amerekeje ndafashwa ndabyina nanuzura umwuka aleluya twari turi mu masengesho nimugoroba twari turi mu masengesho mu gitondo nimugoroba turangira ayandi aleluya kandi Yesu yangiriye icyizere we akandarika vuga ngo Yesu yakuraritse noneho ndangiye ni kumwe n'uwo mukobwa isengesho rya mbere ribakeye saa sita tujya kuruhuka nyuma saa tatu hari konseri udukweto tumpe kubera ko ngiye kutwambara none hari uburana n'umuntu zarize shampa kamambiri aleluya amitiyenge imana nigukorera igitangaza niza gukorera igitangaza gusa ahubwo izagukorera ikibemeza izagukorera igiki iki nabwiye imana ndayibwira nti nunyikira uyu mudayimoni wo kwambariza aleluya izi siripa uzame kadashi umuguru ntuzampe umwe ahubwo uzabemeze izagire gute aleluya nangije shaka koza mwabarokore mwe kwambara ibintu birebire ni byiza mujye murabikunda nari niyambariye ntumiteho mukiza ibirenge nibyo byagaragaraga ubwo kiri gukubura nta muntu wabimenya aleluya sema haleluya naje kwiterera hejuru nkamenya ko nambaye siripa nkangira gutya aleluya zana agahinda tugature Yesu abatamuzi bagatura byeri zana agahinda tugature Yesu abatamuzi bagatura zana agahinda hari abantu bazi ko agahinda kose wagatura byeri hari ijya agahinda ukajyana muri byeri ufite umutwe umwe ukagarura imitwe ebyiri niko byeri ikora
ugenda ufite agahinda ugasanga hari uwaje kugatura zero ufite agahinda gasumba kawe yageze akagukubita icupa uwajyanye umutwe umwe akazana imitwe ebyiri aleluya ariko azana agahinda tugature yesu abatamuzi bagatura byeri aleluya sema haleluya ndangije ndabyina ngiye gutaha umuntu ambi 2020 arambwira ati genda uje kugura inkweto yari yagize iyerekwa uyu munsi imana igira iyerekwa ntirigire oya imana irigira ntirigire imana iturebera aho imana iturebera aho tutareba imana iturebera aye iye imana iturebera Imani turebera aho tutareba we Ayi heye Imani turebera bakobwa mwese Imani barebera aho Imani turebera aho tutareba we Ayi iye Imani ture turebera aho imani turebera aho tutareba we ayi imani kurebera aho imani kurebera aho tutareba we Imana yandebeye aho ntareba. Imana irambwiye ngo ikurebeye aho utari kureba. Niko Imana ivuganye nanjye. Ikindi data wa twese arambwiye ngo nabonaga mu maso yawe hariho agashashi. Agashashi urakazi. Mbona ko gashashi gasa nabi. Data arambwira ngo nkubwire ngo abashije kugukuraho aka gashashi. Agashashi bisobanurwa kwicara mu kigeragezo ukakimaranye n'igihe kirekire ariko data ari kumbwira ngo nkubwire ngo hari ikigeragezo warumaranye igihe kirekire ariko Imana ikigu Haleluya ndikumva mwuka ari kunyongorera ngo nkubwire ngo Imana igukuye kuri iri rembo ry'ikigeragezo ratirembo ry'ikigeragezo umuntu bamuvuga nuko atari ratirembo ry'ikigeragezo Oh haleluya irembo ry'ikigeragezo baragenda bakakugambanira irembo ry'ikigeragezo nawe ubwa ukumva ko ntacu maze ugatanga kwiyahura uzirembo irembo ry'ikigeragezo we ntabwo mwari mwarigeraho hari abantu bazi irembo ry'ikigeragezo ngo batere haleluya gukira mu maso ari guhawe iki ijambo niko imana ivuganye nanjye kandi ntuzongere gutekereza kwiyahura ko nta gashyi ko gutekereza kwiyahura nyine ubwo niyongera ruzaba cyane si byose haleluya sema haleluya mwaramubaza ati papa ko ndi kubona inkwi nkabona umusho none igitambo igitambo kiri he kiri aramusubiza ngahibaze uri kubona umugabo ukabona umugore ariko ukabura umwana igitambo kiri he ibyacu byagiye ibigaruye ngo aramusubiza afite kwizera bahoze bari kuturirimbira murwayi wari umaze igihe kirekire ku kidendezi ngo yesu arahanyura ngo aramubaza ngo mbese ufite kwizera sakana waravuga ngo mbese papa ko ndi kubona umwana ko ndi kubona inkwi nkabona umusho nkabona n'igicaniro kari ngikiriya umwana w'intamari Aleluya amusubiza ijambo rikomeye Aleluya ngo
kukubwira ngo uwiteka ari bwishakira iki igita ntabwo imana izabura uko ibigenza niko imana ivuganye nanjye irambwiye ngo ntabwo yabura uko igira gute niko imana ibwiye irambwiye ngo ntabwo yabura uko ibigenza ngo igutabwe ntabwo yabura uko ibigenza ngo igukure hariya hantu uzi kugira ngo ubone ijoro riguye ukibaza uko biragenda data arambwiye ngo nkubwire ngo ntabwo izabura uko ibigenza narababwiye ngo n'ahatari inzira nimukwayiza hakiki imana irambwiye ngo uciye inzira niko imana y'amahoro ivuganye nanjye kandi iri kumbwira ngo ikurinze kurwara uruhu imana ikurinze kurwara uruhu kuko nagiye kubona nkabona utangiye kwishimagura irambwira ngo ibimenyetso birahari zandemere ikimana we yego zandemere ikimana we yego zandemere ikibemeza ikindi reka nkubwize ukuri iyo umuntu ari umukene ashobora kujya kuguza bakanga kumuguza kubera ideni arimo data arambwiye ngo agura kwishyuriye niko imana ivuganye nanjye imana irambwiye ngo irakwishyuriye igihe kwiyicarira imana ikituremere ntikituremere kindemere imana ngitahane yego kindemere imana ngitahane yego kindemere imana ngitahane yego kindemere imana ngitahane aleluya ikituremere ntikituremere umva ntiwemere gutaha ntacyo kuremere ibyo bigize ntibagucure ntacyo bigize gute ntibagucure ntacyo kuremeye uraba utaha uri kujya ibanze ikigire gute yarababeshe n'uwababwiye yuko uyishaka ukamwara yarabashutse ntibidashoboka kuyubaho ugashyirwa hasi ikwita izina rishya ritavuye mu miryango ukaba papa w'amahanga ukaba ma kuko wayubashe amen bakakusezerano umwuka arambwiye ngo nikubwire ngo wowe bakubarira igihe bakubarira iminsi imana ikubarira imyaka bakakubarira icyumweru imana ikubarira ibyumweru data arambwiye ngo bazaruhira ubusa nubwo bakuvumira kugahera kandi nawe ukabona ko bari kukuvuma bakajya kukugambanira ugasanga uduteko turaremye bakuvuga data ari kumbwira ngo nkubwire ngo bazaruhira ubusa niko imana ivuganye nanjye data ari kumbwira ngo ni uko yahakubereye bari bakuroze ko umugabo wawe nawe mutandukana ariko ibimenyetso birahaba jezido tayabi ni konde imana irakurengera none irambwiye ngo na n'igisaha iracyakurengera niko imana ivuganye nanjye ikigeretse kuri ibyo ubwo wari ufite ni bugende kuko yesu yavuye mu gituro sema haleluya ongera cyane haleluya ongera cyane haleluya ngo baravuze ngo ntabwo tuzashaka ejo bundi umuntu yarambwiye ngo uzakubwira ngo ntabwo uzashaka ngo uzamubaze niba umugabo wawe ari muri saro ye ngo azamukingiranye ngo uzamubaze niba umugabo wawe ari muri saro ye ngo uzamukingiranye haleluya ongera cyane haleluya muririmbyi yaravuze ngo itinda kudutabara atari uko yabuze itike itinda kuturengera atari uko ibuze ubushobozi isaha y'imana ikorera ku gihe nta n'umunota wayo ugira gute ujya upfa ubusa haleluya ongera cyane haleluya ndabizi ko inyuma yanjye hari umusimbura ariko nubwo itinze kuntabara ntabwo ari uko yabuze itike haleluya ongera cyane haleluya imana yacu ntabwo ijya ibesha irabesha oya ntabwo ijya ibesha irabesha mbese niba hari umuntu yabeshe yabivugisha ukuri ntabwo ijya ibesha irabesha iyo mubyeyi ntabwo ijya ibesha irabesha
ibimenyetso by'urupfu biraza none uracyahari ntibyaje se hari ubwo ndise nubwa mbere wambona imana ishimwe yakubwiye ko ikongereye uburame ibimenyetso by'urupfu biraza ariko ntiwapfa niko byagenze se ko byagenze data wa twese ari kumbwira ngo nkubwire ngo wari uriho igisuzuguriro ku buryo nawe ubwawe hari igihe umuntu ajya kwicara mu bandi yarangiza akumva bari kumuvuga akimuka ibi bintu byakubayeho ntibyakubayeho mureke mvuge imana batwibyinire mureke mvuge imana iye mureke mvuge imana mana iye iya maya mahoro iye guyangaburiye iye ni muyimpari atari kumbwira ngo agukuyeho urubwa agukuyeho iki umuntu yigeze kundoga uburozi bwe bufata ubusegeza arambwira ngo yamina bagira abarozi kubera ko mfite ubwenge ubusumbye ubwenge niyo mpamvu yabivuze kubera ko mfite uburozi busumba data arambwiye ngo agukuyeho urubwa niko imana ivuganye nanjye cya wageraga mu buriri ntugira amahoro ariko guhera uyu munsi ryari mvuze guhera ryari uyu munsi kwa kane uzagaruke uvuge ko nta mahoro ugira uzagaruke uvuge uti imana Arine yarambwiye nge nitwa Arine nduwo mu butete kuri ADP zamvuze ati Arine yarambwiye ngo impaye amahoro ntayo mpaye imana irambwiye ngo guhera uyu munsi rimwe na rimwe ukaryama ukishwatagura ariko data arambwiye mana nkorera irambwiye ngo nkubwire ngo igukuye iki kigeragezo niko imana ivuganye nanjye imwe na rimwe wanagiraga n'ikizungerera arata ariko imana ikigukuye oya imana itwambure itumwakure ntitumwakure we imana itumwakure ntitumwakure Hallelujah. Sema cyane Hallelujah. Amen. Ariko Imana igira neza. Iyi Imana ikugabije umurimo urawukora. Imana ikubwira ngo ikugabije umurimo. Imana ikubwira ngo ikugabije iki? Imana iguhaye akazi. Niko Imana ivuganye nanjye. Ikigeretse kuri ibyo ni uko Imana iguhaye amahoro imbere y'abanzi bawe. Amen. Imana iguhaye amahoro imbere y'iki? Y'abanzi be. Hari igihe umuntu ahagamwa ururimi ni rwo ruba ruhagamwe nabi. Ururimi urakanjakanja nabi ukaruruma. Waba uri no kunywa amazi ururimi ukibuka warumye. Ariko Imana irambwiye ngo nkubwire ngo nubwo wowe uba uri kubona uhagamwe, Imana iraguhagamwe. Niko Imana ivuganye nanjye. Amen. Imana irambwiye ngo nkubwire ngo nubwo bari kugucunaguza ariko Imana irambwiye ngo utabare. Imana igukorere ikibembe. Imana igukorere ikibembe. Imana igukorere ikibembe. Imana itumwakure. Imana itugire gute? Itumwakure. Imana itumwakure. Niba Yesu yambwiye ngo arakumwakure. Niko Imana yavuganye nanjye. Ndayahagarukiye. Data wa twese arambwira ngo nkubwire ngo hari isoko Imana ivuye ku buzima bwawe. Data arambwira ngo hari akagezi kari karakamwe. Nawe wibaza ikintu cyatumye ako kagezi gakamwa urakiyoberwa. Data arambwiye ngo nkubwire ngo hari akagezi kari karakamwe. Ariko Imana ibaho. Niko Imana ivuganye nanjye. Amen. Iyakwemereye niyo kwizera Imana irambwiye ngo nkubwire ngo hari ibyo Imana ikuzakuye itatawa twese arambwiye ngo nubwo wabaye ikintu ry'imigati Imana ishimwe haleluya amen wapfuze neza y'Imana bwakwira bugacya haleluya amen bwakwira bukagira gute bugacya Imana irambwiye ngo ikintu cyangwa ibyo ni ubwoba buhoro biza kurangira gutyo
ariko Imana irambwiye ngo hari ibya w'Imana igize gute Imana igaruye ikindi Imana iri kumbwira ngo ivanye ikuvanye ho uburwayi niko Imana ivuganye na ujya wumva umugongo wawe aracitsemo kabiri nibyo byo cyangwa uri kumfasha kuvangira Imana irambwiye ngo nkubwire ngo ikurinze kurwara umugongo ukakurwaza ukaryama hasi Imana irambwiye ngo irakurengeye hanyuma numvishije Imana ivuganye nanjye irambwira ngo mbabwire ngo yemwe bantu bacuruje mu gahoma mukaba mwarabiparitse Imana yaje kumbwira irambwira ngo nkubwire ngo irongeye irabitangije muri bimwe byavuze ngo irabyongeye Imana irabyongeye yongeye kubemeza ima ugiye gutoba bagiye gutungurwa uri gucuruza bagiye gutungurwa uri kugira gute bibasi byabaye babiyoberwe amen bagiye gutungurwa wongeye kugira abantu ku buzima bwawe umuntu ashobora kukubona habantu yarangiza akaza akakuvuga amagambo atari meza yamara kukuvuga amagambo abantu bawe bakagenda ariko data arambwiye ngo mbabwire ngo yongeye kugaruka ku buzima bwanyu Hano duteranye n'umuntu ufite ikibazo cy'amaso ariko Imana iramukije Imana iragukije imitsi y'amaso yarayifitemo ikibazo ariko Imana yamukije ndi nkawe na idanera haleluya Imana iramukije kabiri numvaga umwuka ari kumbwira ngo nimbabwire ngo hari umuntu maze igihe kinini ajya yumva inda ye yabyimbye ajya yumva inda ye yabyimbye ariko data ari kumbwira ngo nimubwire ngo guhera uyu munsi guhera ryari guhera ryari Imana irambwiye ngo guhera uyu munsi Majimurazizi uyu muntu ajye arafata amagi n'agakombe k'amazi narangiza yishiremo aya mazi ayanywe Imana irambwiye ngo ukijije uyu muntu ujya wumva inda yawe yabyimbye ukibaza niba utwite niba ukoze iki bikagucanga bikagira gute ariko Imana irambwiye ngo iragukijije ndi kumva mwuka ari kumbwira ngo nimbabwire ngo muri iri teraniro hari umuntu wari ufite ikibazo cy'ibere kandi uyu muntu ari gupanga kujya kwa muganga ariko Imana ndi kumva imvuganye nanjye irambwiye ngo uyu muntu Imana imukije ataraje kwa muganga uyu muntu Imana imukije ataraje he reka twisengere hari n'umuntu urara abadayimoni bari kumuniga akicura ariko ahagira akarara atazi iyo yaraye ariko Imana nawe ibyo bintu bimukuyeho mureke twisengere Imana muririmbye aravuze ngo kera bakwiringiraga bari mu mahoro bagufite ntago bifuzaga undi murengezi natwe mureke tumugire nk'umwami n'umukiza wacu tumufite ntago tuzifuza iki undi murengezi tuzakenera umuganga tuvure kuko ni muganga tuzakenera umuntu twishurira idena ryishure kuko arishura haleluya tuzakenera umuntu utanga abana kuko arabatanga haleluya kera bamwiringiraga bari mu mahoro iyo babaga bamufite ntago bifuzaga iki mana turagushimye turaguhimbaje urashoboye uri umugabo ntago ujya ubesha iyo usezeranyije ikintu umuntu uragisohoza ndakwinginze kugira ngo ubwoko bwawe busezeranye hari isezerano twagiranye nawe hari ibyo twagiranye nawe twereka ikimenyetso ko ari wowe wavuze turashaka ikimenyetso ko ari Imana twavuganye nayo izina ryawe rihabwa icyubahiro turagushimye ko ugiye kutwereka ikimenyetso abanzi bacu bakireba bakamuha izina ryawe rihabwa icyubahiro reka abanzi bacu bakirebe bamwane reka abanzi b'abakobwa bakirebe bamwane reka abanzi b'ababyeyi bakirebe bamwane abavuze ko tutazaheka bakirebe bamwane bavuze ko batazashaka abagabo bakirebe bamwane mu izina rya Yesu Kristo izina rifite imbaraga y'umuntu nawe urara ari kurota bapfuye
nawe turamusengeye tumwamure haba badayimuni umuntu urara uri kubunga mu bituro wanyu nawe murenge garura ibyacu byariwe n'inzi oya bigarure bigarure wa mana we bigarure kuko ubishoboye uri imana idakangwa na biracitse na nyuma ya zeru urakora dushoze tugukomeye amashyi.